bakunzi ba filime nyarwanda tukuzane filime nshyashya yitwa umubyeyi gito. Jeff azi ku mwana ruwe kumbe suwe nuwa papa we. Yari igitekerezo nari mfite bakakunda tugakurikiza uriya mwana. Ego ni inkuru ivuga ku musaza witwa Rutikanga wakazaniye umukazana we akamutera inda, umuhungu we witwa Jeff akarera umwana zikwaruwe. Uramenye uzajye wirinde rwose kugira ikintu ubwira muri iyi minsi umutima we wasanda kaka business kawe se bo biragenda buhoro buhoro nayo karacumbagira reka muri iyi minsi ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye papa ntabwo muri iyi minsi byoroshye. Nategeza kubwira ko atabyara akaruka ni njye wakoze icyaha. Iri banga niryahagaragara byo Jeff byo azabyitwaramo gute? Wambabariye koko nta kibazo mpaka bifite mbabarira n'ukuri mbabarira. Kurikirana iyi filime iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV. Reka nsubiremo yitwa Big Family TV bwa mbere mu kuyireba kuko akanya tuvugana yahageze. Ubundi ubu ikigoryi bigeze aho ngaho mu buhe buryo Valentine? I Kigali nta mikino ihaba, urumva neza ukuntu aho bera ikigoryi aho bera injiji. Umugabo araje guteye inda ntumuzi, ntuzi yatahane uzi niyavu ngo yarantwaraga ngiye ku ishuri yaragutwaraga se ubu ngubu ibyakubaye harabizi. Ubusereka nkubaze nyoko uzamenya umusobanurire iki? Ugiye kongera utumwanya ugiye gushaka fofo? Oya se ko mutaba umwanya ariko ngiyewe ndangayitse. Ni iki kiguhangayikisha kuba ari kumwe n'undi muntu? Nuwo mwana nawe uvuga umugira imfuti Faustin nubwo papa yagiye kunyica ariko njye sinabona umutima wo kubana. Urashaka musubirane? Ikindi kandi niba uriya mwana ufite aho igice kimwe n'uriya mumotari akaba afite ikindi gice, ibyo ntibibareba kandi nawe wanayimutera kuko uwo mufitiye ntabwo nzishyira amakenga. Ikindi kandi nahoze numva uri muri yemera sinzi numva wivugisha ngo ubwo ari umumotari ngo Imana ishimwe ngo azajya gutwara uki n'ibiki wamuhamagaye. SEKIBI SEKIBI we ihangane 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 pe ihangane ihangane ukabyara ihangane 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 pe ihangane ndakugezayo. Ihangane ndakugezaho kabyara ihangane oye ihangane Valentine ihangane Aline abi abuti ko itaso kabyara havyo gato wangwe ihangane ari watu wabare wambabariye tu fasha duhere ko amuga urabona ntabwo nakomeza kumutwara ko ngiye kubyara. Oya ninda nyine yikaraje none bino yujo gutunyira mu nda. Ihangane ukabyara nyine vava egama ku gikuto gato egama egama oye buburetse reka gufatira atagumya kukurya cyane ari uyu si mukuru wawe uyu ari uyu nguyu mukuru wawe ntabwo muvuka mu ndimi nyine ndakubaje ariko ari uzi igihe mama we yaragutse uzi umubabaro yagize urabizi ariko ko yakubanjirije igitabo ndi gusoma gitagaciro kuko unamuka unamuka ihangane ihangane ari uzi ko ibi bintu uzabyica ubu umukuru wagize ikibazo wenda cyangwa ubu wajya gushyingura uyu museko urimo kuko ameze nk'ibyo amaso ameze nk'ayo hari ngo bayimutera narimba nawe uratwita ari utumye inkorora yagize ari nta nubwo nguyu nta nicyo fana nawe sinamukuru ariko Aline wowe ubwawe ibi bintu uzabyicuza
Ariko rewe ndi mwana reba aho mwakutiye ngo ye ahubwo ari waje ari waje ari wadufashije kugo kweri wagize imihano azaba cyo mukora ngo shyame ndi abaye ihangane ihangane nyine ihangane ikibazo uteye iki ihangane sha nawe erega nugira ikibazo zafasha kujyane azano re None sari reka vuba. Tumureka pe. Sina muhetse. Buburetse, buburetse. Ndagufite, ndagufite. Ndagufite, ndamufite. Ari mfasha sha. Reka nkwereke. No, no. Fasha reka tugera ari ku muhanda basi tumushakire ngo bata. Nge ni ngende mu mwica. Akusha mu gutuma nseka ngatembagara. Ihaza. Tumuze nishimo. Yego, yego. Ari. Sibyo. Babarira. Musangano kuma ariyo ikintu wori mumfashe no kumusohora tukamugeza ku muhanda gusa ngenda genda muranda ndamugeza niyo ntuza na mituweli ibyo byose ntabwo ndi tugende shari shatu je okay reka muze pe ku rutwa tugende va Ingano zo kunyitaho zaba nyinshi akibagirwa fofa none ndajya kubigeraho Foster akabaye aridombukije mbona umugambi wanjye urimo kwanga ubudagirana ariko ngomba kubikora pe ngomba kubikora nkabigeraho ndashaka kwigarurira de wese nkamwigarurira niko ni ngomba kubikora first nguyu ngomba kumwitiza nkamwibagirwa ahubwo urukundo rwose nkarusakaza kuri de nkonye ni kuyibagirwa nawe fofa ikindi ku mutima kandi ikintu kimbabaje kinamparukishije cyane mbere ntabwo nakwemeraga pe habe na gatoya nyine nabonaga uwo muntu gururara umuntu rw'ubushurashuzi nge niko nabibonaga niyo kana gufatagamo ni icyo ni iki cyiciro cyawe ngiye numvaga nagushyiramo ariko buriya maje kugenda mbona yuko hari ukuntu umeze nyine uri seriye
noneho ikintu kindi cyanyeretseho kuri serie ko warafashe uriya murumuna wawe kuri feri wawe Jimmy ukamuhungisha ukamujyana ahantu agomba gutekereza neza. Sinzi niba ubizi niba hari inshuti nari mfite DJ mu Burundi nyiranguramuzi n'inshuti yanjye ariko nyine muri iyi minsi yaragiye yasubiye iwabo mu Burundi. Sinzi ubwo ibibazo wenda yagiyemo wenda sinzi niba igihe azagarukira. Niwe nabwiraga buri kimwe icyayi cyose akaba yangira n'inama akaba namugisha inama. Uriho ndimo ndabona nawe nagushyira muri iki cyiciro cy'umuntu ugomba kugira inama. Okay, merci. Kuko ni ibintu nyine birandemereye ku mutima. Uyambwira kongwe guhuguka. Hanyuma nshaka yuko suyo unyuza mukaganira na mabuja. Beti se. Beti. Beti turaganira. Nshaka yuko wabwira Beti akareka bosi wawe akamureka akaba batandukana. Akaba batandukana kugira ngo wenda byibuze abe batandukana ku mahoro nta kindi kintu kibi kibayemo nta kintu nyine kinzinzika kijemo gikomeye cyane kuko njyewe nijoro ni njyewe njyenyine wari uri maso kugira ngo njyewe wabyumvishije. Sinzi ikintu mabuja apfuye na bosi mabuja afata umuntu niba ari urutara niba ari igisike arakimukubita. Uri kumva iyo akimukubita ushobora no gusanga hari no kuvamo n'urupfu. Uri kubyumva ibyo byawe biravugisha ukuri ibyo bintu byabaye pe nta wundi muntu nabibwiye nta n'umuntu nani sinabimutabara nyine nagiye nsa nk'ukomanga bahita nyine basa nk'abimbinye mwinye nyine ibyo batabyerekana ariko nyine uri kumva ibintu bitabaye ibyo ngibyo ngo dutabare hafi byazashiduka abantu bicaye bizabyaranye muri ishundi yego. Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse aka kanya yitwa dufite imana dufite imana. Umugore mwiza yagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose umugabo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye ko ufite n'undi zenano ndakuje mu cyumba. Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV. Reka nsubiremo yitwa Big Family TV. Nyarukira y'ubwa mbere mu kuyireba kuko akanya tuvugana. Yahageze. Bireba koko. Ahubwo se wowe uribona? Ubu ubona wananyigereza? Eh? Ariko ubundi bwi. Uri ugira umutima cyangwa n'icyumbano baguteretse? Eh? Nibe nange ni umutima kowe ntabwo ngukira. Niba barabusize kwa muganga. Nawe uri mu kimoteri ugende ushaka gutora. Ubukoreshe kuko mba mbona ukoresha igice cyo hasi gusa. Dufite imana, dufite imana. Is my stepmother. Gukubitwa, kubabazwa ndetse no gusangira n'imbwa nibwo buzima abayemo. Nyuma y'uko nyina apfuye ise agashaka undi mugore ntabwo yongeye kubona amahoro. Amahoro mu mufuka w'ibijumba. Nabirya guhera kuwa mbere mu isoko cy'umweru kandi bo barya neza. Iwawe, pole pasi. Uriya mugore amfata nabi. Si ukuta Imana yemeye ko mama wanjye apfa. Muri Imana ifite impamvu yabyemeye kandi Imana izabigufashamo pasi ubeho neza. Uriya mugore ankorera ibintu bikomeye cyane kandi bibabaza. Basi kuki utabibwira papa wawe? My stepmother. Ako se papa muri bura bira bintu wakoze koko nibiki? Nibiki? Koko urabizi ko nani nshuti n'umugore wawe. Nje nakubeshye biriya bintu wahise ukora nago nabyishimiye. Nibiki? Kugira ngo mama Murisa apfe ataramara n'amezi atanu. Uhita ushaka undi mugore? Ni filime nziza cyane irimo isomo wakwigiramo. Jya kuri YouTube channel yitwa Motherland TV niho iri guca. My Step Mother. Filime nshyashya
stepmother.